Ni rwa Betaha. Uburyohe dore uburyohe. Ah, Kazimiri. What? Uzi ko uri guhisha. Bite byawe? Kuganira bisaba kumfata. Oya. Oya sha. Ushaka kugira inyuma cyane. Ntabwo ndaruma hose. Wenda ndumaho gato. Wese uri hasi. Oya, wenda. Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Oya sha. Turashize Ujye iwanyu. noneho. It was at this moment that he knew. Ruma. Maze nkuhate. Wenda ndumishaho gato. Aho ugenda. Gato wenda. Nanjye ndagikata. Ariko kiraryoshye. Umva. Sinambaye ikijumba n'umugabo. Kandi ndagira. Mwebwe udusuka. Ujye uhinga. None se wari umeze neza? Meze neza nyine. Ayi, ikijumba ni nacyo gitumye ngusura hasi. Urugendo rwiza mwasubira. Mwera nakubwira. Wimbwira. Hanze. Ntavuze ko wagezwaga no kurya uka. Ndambiwe gusa. Njyewe niyo watsabye iki? Ntabwo ntabwo. What? Nari nabuze abantu bantu. Ibijumba byanjye mwabwe. Ni muri abo rwaje nka se? Ibijumba. Yabaga. Fata ikijumba cyawe. Mbese ninjye bagisanga? Ninjye bagisanga ikijumba? Ikijumba. Rasta boy. Dore n'ikindi hariya. Uyu nguyu. Ibijumba byanjye ndabikeneye. Ibijumba. Ibijumba byanjye ndabikeneye. Imigozi itanu yose mwayiriye. Ah, ikijumba. Dore nunyisanganye. Saze ndi kurya. Dore umuntu uri kurya ni uyu nguyu. Ariko murabona ko asa n'inzara n'ubunyeza n'ubunyeza. What? Bimeze neza. Ni umureba se? Ah, ah, ntacyo da. Ariko bambwira ko abikuye mu kabande hamwe hirya ngo harimo ibijumba ngo byiza. Nyine niho mubitumye Dore wowe nawe. n'ubiza. Hasi iwawe. Ni umusaza. Ndabaca amafaranga. Ni umusaza. Uyu nguyu ariko. Do. Kwa jina la Yesu Kanyuro yacu. mundebere uyu Mbese njyaje. muntu. Turashize noneho. Maze mu ntoki. Nimumure mu ntoki murakoze umubyeyi. Hano murabizi tugiye gukurikirana. Murakizi. Abereka icyo gukora. Adufunga. Njye nawe gati ni mu iduka mu babyanga. Ntabwo waba bafunga nta kijumba bafunga. Itanu. Ngaho ntari bimuhamagara ariko jambo muhamagara. Umufungo muzi aho kugeza. Ngaho muhamagara nyine uri. Nimba ariko ngaho muhamagare none. Muhamagare jambo. Wagiye mu No. Ni mu murima ariko umurima ni utaho. Uradukubita none uradukubita Kandi ngomba si. Muhamagare ko ngo byose niwe wabiteye. Udakara wuma. Niwe wabiteye. Niwe wasanze ibikurya. Nari mfite ikibazo. Hari abantu banyibiye ibijumba. Uretse baguhenye. Ntabwo ndi. Nsanga hano ngaha mwibereshe tumbona neza. Sawa. Banguka rwose. Muhamagara igitiba. Ndi hano ngaho reka. Umugabo ngenda amutinya. Baguhenye. Rwose turi kumwe njye nta kibazo. Zero. Mbonye agacupa nahita nkaguha rwose nta. Dore rese cyagiye. Ntabwo bireba kahita byiyemeza Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Turashize noneho. It was at this moment that he knew. Ese ko mufashe muri babiri. Mumbwira ko hano hari ikibazo. Kuko muri ibisambo bibiri. Nyiri ibijumba ari. Undi zururu ni uri kureba icyo n'urwaye. Ikintu rero ngiye kubaha. Utajya kuri gufata. Muceceke twumvikane. None se ufata ufite inkoni. Paho, paho, we, paho, mwafate n'ibijumba. Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Turashize noneho. Waba uti ibijumba byanjye. It was at this moment that he knew. Yampaye. Ntabwo abaturage banoreye ubugitifu kugira ngo mumbugiremo ziba ni ikintu kimwe. N'uyu wari ikijumba. Kumpamagara noneho wewe ubwanjye mbere, wewe kumpamagara nibereye mu buriri, nibereye mu kazi, amasaha y'akazi ageze ukampamagara umunsi ngo ibijumba iki, wakabaye wategereje nkamanza nkagira iki, nkakora igikorwa cyari Dore cyananiye. Nawe bihatiye naniwe. Buriya gihe abaturage Bajya kujya kubita. Ariko abaturage baba baradutoye gito kubita ingegera. Oya, ariko ntabwo ageze none uyu nguyu we. Umaze no kuba igisubizo. N'amanada. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Simbikunze, niyo mpamvu rero buriya uwaguhanye ubwoko. N'amanada. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Yari kuvuga nkamubwira rero yaje yari kumbwira ngo teka komore, niko yari kumbwira. Abaturage baranoye. Wakubwira ko yari kuvuga teka akubwira. Reka tumwirukankane. Reka mubwire. Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Turashize noneho. It was at this moment that he knew. Yampaye. He